w'ukuri arangwa n'umutima akamavugwa neza mu bantu bose umugabo w'ukuri arangwa n'urucumu umugabo w'ukuri arangwa n'umutima arangwa n'ibikorwa bizomuteza imbere n'igihugu ciwe umugabo w'ukuri wirirwa yicaye umugabo w'ukuri arangwa n'ibikorwa iyo yakwicaye Ingabire uyu munsi cyangwa se akica Benaye na Ganda azaba yishe imibiri yabo ntabwo azaba yishe imigambi yabo n'ibitekerezo byabo kuko nabo aje yica bose nta na rimwe abanyarwanda bigeze bahagarara gukomeza urugamba rw'ukuri. Banyarwandakazi mu bushobozi dufite aho muri hose mukomange niba uri Burayi mujye mu badepite banyu mujye kwa ba premier ministre mubamenyeshe irimo bitambuka muri kiriya gihugu cyacu aho mwaba muri hose muri Amerika no mu bihugu bya Afurika byose mugerageze kwinjira mu izo nzego zose zishoboka dutabarize bariya ziriya mpirimbanyi za demokarasi ziri mu Rwanda bigaragara ko Kagame na FPR bafite gahunda zo kuba babagirira nabi ariko tubabwiye ngo barashukana n'ubusa ba Ingabire ni benshi ba Ntaganda ni benshi ba Kizito barabibonye ko babaye benshi wica umwe akavuka igihumbi. Uyu munsi bishe Kizito abanyarwanda turaceceka, bishe Rwigara abanyarwanda turaceceka, bishe abantu benshi twese turaceceka, bafunze Ingabire bamwambuye buri kintu turaceceka. Ese abanyarwanda tuzigira kuki? Tuzaba intwari nk'izo ngizo duhora tuvuga ryari? Radio Ubumwe uyu munsi turi kwa kane tariki 18 z'ukwa gatandatu 2020 muri studio Radio Ubumwe muri kumwe na Esperance Mukashema. Abatumire bacu ni Kamisi Kayumba, James Munyandinda na François Mutemungu. Ikaze Kamisi, ndagira mfata akanya usuza akunzi ba Radio Ubumwe n'abanyarwanda badukurikira. Murakoze muvandimwe Mukashema Esperance kumpa umwanya wo kuvugira kuri Radio Ubumwe. Nizere yuko turi bugire ikiganiro cyiza. Reka ntware uyu mwanya wo gusohoza abanyarwanda muri rusange bumva iki kiganiro n'abazagikurikira. Nanasuhuze umuvandimwe tugiye gufatanya muri iki kiganiro James Munyandinda n'umuvandimwe Mutuyemungu François, n'abari ku buhanga bwa tekinike, nawe ubwawe Mukashema gusuhuze. Mvuga nti Imana ibidufashemo kugira ikiganiro cyiza gishobora kugira icyo kimarira abanyarwanda n'akarere muri rusange. Murakoze. James nawe kaze, ndagira mfata akanya nawe usuhuza akunzi ba Radio Ubumwe. Murakoze Madame Esperance, ndagira ngusuhuze nagushimira kuba tumi muri kiganiro. Ndagira mbona akanya gusuhuza umuvandimwe Kamisi Kayumba, uwo turi kumwe muri kiganiro n'umuvandimwe François Mutuyemungu turi kumwe muri kiganiro. Musuhuze abari kuri tekinike n'abakunzi ba Radio Ubumwe. Murakoze cyane. François nawe ndakuramukije cyane, ndagira ngo nguhe ikaze, fata akanya usuhuza akunzi ba Radio Ubumwe. Murakoze Esperance, ndagusuhuza. Nsuhuze umuvandimwe Kamisi Kayumba, nsuhuze James Munyandinda, nongera nsuhuza aba bari ku buhanga bw'ibyuma, nsuhuza n'abakunzi ba Radio Ubumwe bose mukomere. Ndabashimiye cyane. Abanyarwandakazi inshuti za Radio Ubumwe,
mbanje kubasuhuza mu izina rya radiyo ubumwe mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mukurikirana radiyo ubumwe. Amakuru y'uyu munsi ingingo twateguriye ya mbere turavuga ku ngingo ya mbere turavuga kwirahira ry'umukuru mushya w'u Burundi Ndayishimiye Evariste warahiriye kuzayobora igihugu cy'u Burundi. Muzi ko yahererekanyije ubutegetsi na nyakwigendera Perezida Pierre Nkurunziza witabye Imana nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu. Amatora yabaye mu mucyo. Ingingo ya kabiri turavuga ku mutekano wa Madame Victoire Ingabire. None Kamisi wakurikiye irahira rya Perezida mushya Ndayishimiye w'u Burundi birakwigisha iki ku bihugu bigari, ku biyaga bigari, cyane cyane ku Rwanda? Disikuru yawe ikurikiye ni iki wabwira abanyarwanda? Ni izihe nyigisho wakuyemo? Ijambo ni ryawe. murakoze muvandimwe Mukashema Esperance. Inyigisho nakuye ku gihugu cy'u Burundi, mbanje kwifuriza abarundi ibihe byiza byo kwakira umukuru wabo n'uburyo yaberetse inzira bagomba kunyuramo n'ibyo bagomba kwifashisha. Ijoro zikomeye nakuyemo iterambere mbere y'uko ajya kurahira, yabonye umugabo wicisha bugufi wubaha Imana pe. Niba n'aba perezida hafi ya bose bo muri karere k'ibiyaga bigari cyane cyane mu Rwanda bajyaga bakurikiza uriya mutwe, ariko sinzi ko bishoboka ko Kagame yakwemera gupfukama hasi nk'ibyo nabonye ngo abe yarambika ibiganza n'abantu mu gihe we yumva ko arenze Imana, yishyize hejuru y'Imana. Undi rero namubonye n'isomo rikomeye ryo kwicisha bugufi imbere y'Imana, yigana ingendo y'uwasimbuye, kuko uwasimbuye nawe ari umuntu ukunda gushyira Imana imbere. Byangaragaje ko n'uriya nawe yaje mu ishusho yo kubaha Imana. Indi nyigisho yampaye ni yuko yavuze ko agiye gukorera abarundi kandi atazigera abahemukira. Ikindi namubonyeho gikomeye ni uko yavuze ko agiye kurinda mu ndahiro ye. Yavuze ati ngiye kurinda imbibi z'u Burundi. Bivuga kuvuga ngo kurinda imbibi z'u Burundi ni uko yari afite amakenga y'uko ashobora kuba aturanye n'abantu bashobora kumuhemukira. Cyane cyane buriya ntiyavugaga Tanzania, kuko Tanzania nta kibazo bafitanye. Ntiyavugaga Uganda cyangwa Kenya cyangwa Congo, ahubwo yavugaga abafunze imipaka y'igihugu nabo agomba nyine kurinda igihugu. Bivuze kuvuga rero ngo yatangiye inyigisho mu kuri zikomeye zirimo gukunda igihugu no gukunda bene igihugu, zirimo no zigendeye zubakiye ku nkingi yo kubaha Imana. Abigaragaza apfukamiye imbere y'abazayobora, yemera ko bamusabira. Ibintu bigaragaza yuko iwacu bo batubwira ko ngo bayirasiye ku murindi, ubwo urumva bo baba batandukanye nawe. Bishatse kuvuga rero ko niba abanyarwanda dushaka isomo rikomeye ku Barundi, twagakwiye kwigira kuri perezida ukigiye nyakwigendera yubashye Imana, tukigira no ku muvandimwe wamusimbuye yubashye Imana, akanemera guca bugufi imbere y'abaturage be. Bariya ni abaturage be rwose, ntibishyire hejuru, akumva yuko hari icyo bamaze no kumuhuza n'Imana. Ni icyo namubonyeho gikomeye. Namwe yuko n'abanyarwanda tukigendeye tukubaha Imana tukanakundana, ko burya abantu bubaha Imana baranakundana, natwe twakuba ku Rwanda rwiza turebeye ku ishusho y'u Burundi. Murakoze. Ndagushimiye cyane Kamisi ku byo bisobanuro duhaye. James Munyandinda nawe wakurikiye indahiro ya Perezida mushya w'u Burundi, niyo nyigisho wakuyemo. Ndagira ngo igire icyo utangariza abanyarwanda bakurikirana radiyo. Nakuyemo yuko abarundi bafite Imana, mbese Imana ibi Burundi buniho ngira ngo itaha wa mugani, kubera yuko ikibabwira yuko Imana iri ku ruhande rwanyu nuko iba umutegetsi mwiza, nuko ibaha umutegetsi uyiturutseho by'ukuri ya nyabyo, utegetsi uturuka ku Mana
nawe ubwe ababizi yuko ubutegetsi yabuhawe n'Imana inyuze mu bantu yaremye b'abanyagihugu cye. So ikibigaragaza bwa mbere yuko ubutegetsi bwa generali Evariste w'u Burundi yuko buturutse ku Mana, we ubwe mbere yo kurahira yabanje gupfukama mu ruhame ku mavi ye hasi, abasenyeri, abashehe b'abayisilamu n'abanyagatulika n'abaporoso bamuramburaho ibiganza baramusengera, bisobanuye yuko bamuherekesheje imigisha y'Imana. Ibi rero kikaba ari igikorwa gikomeye cyane, ni nacyo gikorwa cyashimishije kurusha ibindi byose kuko gikubiyemo byose. Gupfukama hasi uri umukuru w'igihugu bakagusengera bivuze yuko na biriya byose yavuze atavuze ibintu biguruka mu kirere, yavuze ibintu bituruka mu ndiba z'umutima we, nicyo bivuze bimurimo, bitari ibyo gutabira. So icyo nshaka kuvuga hano ni iki? Ndashaka kuvuga yuko nk'uko nabivuze ubushize, Uburundi Uburundi ku Rwanda ni nk'igitabo icyo umuntu ajya gusoma agiye gushakamo ubumenyi. Abanyarwanda bafite byinshi, ndavuga cyane cyane agatsiko k'intagondwa z'abatutsi kayoboye igihugu cyacu karangajwe imbere n'umwicanyi ruharwa Paul Kagame. Gafite inshingano zo gufata ibirimo kubera mu Burundi kuva ku ngoma ya Nkurunziza kugeza uyu munsi ku ngoma ya Evariste, yuko ari isomo kagomba kwiga kuri buri gikorwa cyose, apana kwigira ku magambo gusa meza yuje ubwenge n'ubushishozi avugwa n'abo bategetsi b'u Burundi, ahubwo ibikorwa byabo. Ndahamya yuko kambaye nk'urugero mu gihe mu Burundi abasenyeri, abapadiri, abashehe leta ibubaha ndetse ikemera imigenzo yabo ku buryo ibatumira bakaza gusengera umukuru w'igihugu agapfukama hasi bakamusengera. Mu Rwanda rwa Kagame abasenyeri, abapadiri bari ku nkeke yo guhimbirwa ibyaha, kwicwa, kumeneshwa bagahungira amahanga, gukurikiranwayo bakicirwayo, no guhora bakubitirwa agatoki ku kandi bandagazwa. Abo bantu bizwi neza yuko aribo bantu bayobora intama z'Imana ku isi, arizo twebwe. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Nuko icyo ngicyo Kagame agomba kumenya yuko ari igikorwa cya shitani kurwanya abakozi b'Imana, ugukorera shitani, nicyo bivuze. Icya kabiri, hari nahoze nganira nabo bagaseka cyane bagatembagara. Kagame mujya wumva ko mu magambo ye yose buri gihe yavuze avuga kwica. Ungize gutya nakwica, ungize gutya nakwica. Izo nizo mvugo zo mu kanwa ka Kagame. Ibaze Kagame umunsi yagiye ku Karubanda muri stade, isi yose muri abanyarwanda bose baraho, ukamubwira ngo pfukama tugusengere. Nka kuriya byakozwe i Burundi, abapadiri n'abapasiteri ahora akurikizwa imisugujugu n'abashehe ahora yica, ninde watinyuka kumubwira ngo tugusengere? Ni icyo gisubizo yamubwiye? Ni nakwica, ni nabagerekaho za jenoside, ni nabahimbira ibyaha. Ibyo ni byo Kagame ahoramo. So muri make hano nshaka kuvuga yuko ibirimo kubera i Burundi, abanyarwanda byumve neza, nibyo u Rwanda rukeneye. Dukeneye umuyobozi, umutegetsi utanga ihumure mu baturage nk'uko President Evariste Ndayishimiye yabikoze. Dukeneye umuyobozi w'igihugu mu Rwanda ushyira imbere iterambere ry'igihugu no
n'umucyo mu micungire y'umutungo w'igihugu nk'uko Evariste yabikoze. Dukeneye umuyobozi mu Rwanda uhumuriza abanyarwanda, ubwira impunzi ko zikwiye gutaha, agakuraho inzitizi zose zatuma abanyarwanda bumva ko bakwiye kuguma mu buhungiro nk'uko Evariste yabikoze. So Evariste yabivuze neza, anahamagarira n'abariya Kagame yashutse gufata imbunda ngo bashwanyaguze Burundi, ababwira yuko ingufu zabo zikenewe kugira ngo bagaruke mu Burundi kubaka igihugu cyabo. Icyo ni igikorwa cy'ubupfura. Ni ukuvuga mu gihe Kagame we yambuka imipaka akajya gusanga impunzi z'abanyarwanda Abahutu n'Abatutsi aho iyo bamugeze hano ku isi akabatsindayo akabica, Evariste yavuze ko n'abagiye iyo yose bagomba kugaruka mu Burundi bagahabwa ibyangombwa bashaka, bakajya gukora ibyo bakora rero bashatse ku isi, ariko bazi ko bafite ku ivuko iyo cyose bashakiye bakagaruka ku ivuko. Urabibona mwibi byanyibukije ejo bundi igihe nyakugenda Perezida Pierre Nkurunziza igihe yitabaga Imana, Abarundi bari mu buhungiro baravuze kuri BBC n'abazunguza bwa Amerika bavuga bati nubwo turi impunzi ariko twabaye ko twapfuje perezida wacu Nkurunziza kuko turamukunda. Urabibona ni ubu Kagame yumva yuko umunsi yapfuye nubwo nawe bimwifuriza nk'uko abyifuriza abandi amanywa n'ijoro, arumva umunsi yapfuye hari umutu cyangwa umututsi wangaye ishyanga kubera ubwicanyi bwe, uzajya kuri radiyo akavuga ati twabajwe n'urupfu rwa Kagame ruyali. Njye ndavuga nti Kagame agomba guhindura ingendo, agomba kumenya ko Uburundi atari igihugu cyo gutegura kurasa no kwica Abarundi no guhungabanya umutekano wacyo agamije gushora bamatse ibihugu ku mabuye ku mutungo kamere w'Uburundi ku buntu nk'uko biri mu migambi ye. Amenye ko agomba guhindura ingendo, akamenya ko Abarundi ari igitabo agomba guhora ajyamo agasoma paje ku yindi, akareba ibikorwa by'ubutegetsi bw'u Burundi, akareba ubutabera ukuntu bwijyana mu Burundi, akareba ukuntu igiseke kitivangisa mu bikorwa bya politike, akamenya yuko ibyo ari byo agomba gukura i Burundi akabizana mu Rwanda niba yumva ko akunda u Rwanda. Ikindi kintu wenda nanasorezaho nuko ndajyana yubisa Kagame yuko abanyarwanda bamwe dufitanye igihango dufitanye n'Abarundi. Sinshaka kuvuga iby'isano dufitanye yuko duhuje ururimi, yuko duhuje gupfa no gukira. Ndashaka kuvuga yuko noneho Burundi n'igihugu cyigenga cyacumbikiye abanyarwanda batutsi kuva muri 1990, bacumbikirwa n'Abahutu n'Abatutsi b'i Burundi, babafata neza, basangira bike bari bafite kugeza ejo bundi dutashye muri za 1994. Abarundi bacumbikiye Abahutu bahungiye muri 1994, abandi bahungira mu bihugu bikikije n'u Rwanda byose, ku buryo icyo ni igihango gikomeye. Icyo gituma buri gihe Uburundi u Rwanda rugomba kubufata nk'inshuti magara. Ntabwo tugomba gufata Abarundi nk'igihugu cy'u Rwanda rugomba kujya rujya kumena amaraso y'inzirakarengane y'abaturage bacyo. Ni igihugu cyaducumbikiye, ni igihugu cyatwonyeje, ni igihugu nuba cyaduhetse iyo myaka yose kugeza dutashye. So si igihugu cyo Kagame agomba kuvuga ngo reka njye kumena amaraso y'Abarundi kugira ngo mbone uko guma ku butegetsi, bamata ibihugu babone uko amadosiye ndegwa y'ibyaha byibasiye inyoko muntu nakoze, ndavuga Kagame ngo atayakurikiranwaho, yifata Uburundi ngo abugire ikiguzi cy'ibyaha yakoze, adashaka ko amata ibihugu bamukurikiranaho kuko yumva ko ngo ateye Burundi amadosiye baba bamenye amazi ari muri za tiruwari ntibagire icyo bamutwara. Ibyo babyumve neza. Cyo kimwe no gutera Uganda. Gutera Uburundi na Uganda bikoze n'u Rwanda ni ukwitera inkota mu rwano, ntabwo ari byo. Genda icyo n'abambuze. Murakoze. Ndagushimiye cyane James Munyandinda kuri ibyo bisobanuro uduhaye. François Mutemungu nawe wakurikiye indahiro ya perezida mushya w'u Burundi, urayivugaho iki? Ese ubundi iyo umuturanyi agize ibyago
cyangwa se agize ibirori uramutabara cyangwa se ugafatanya nawe kwizihiza ibyo birori. Ni iki wavuga kubona Kagame atigeze yoherezayo intumwa ye hariya kandi abituranye? Yavuga ko afitanye ikibazo na Nkurunziza, ubuse Evariste nawe bafitanye ikibazo? Urakoze Esperance, icyo ni ikibazo cyiza mumbajije kubona u Rwanda rutanarengejeho byibuza ngo rwohereze uruhagarariye. Birakwereka ko ni ikimwaro cyinshi, ntago bari kuhatunguka, ni ikimwaro cyinshi bafite. Kandi koko ni mu gihe Kagame n'agatsiko ke bahemukiye bari abarundi. Mwanabyumvishije mu ijambo Evariste yavuze ati muri 2015 abakoroni banyuriye muri babandi bashatse kudusamburiraho Burundi, atariko abarundi twafatanye mu nda ibyo bintu tubitambukamo. Ari nawe yavuze ati ibyatubayeho 2015 byaradukomeje, ubu ngubu twaracutse, ntabwo tukiri babana barira cyangwa batinkonda. Ibyo badukoreye byatumye ubwo bajyaga kugambana ngo bafatirwe za mbarigo, na Kagame muzi ko yabigizemo uruhare akoresheje baba lobbyist biwe, ati byatumye noneho ducuka, ntabwo tukiri babana batinkonda. Noneho yagiye kure cyane, mbona ko rwose azanye imbaraga nyinshi cyane, aho yavuze ati aho bigaragarira nuko bije y'igihugu dufata igihugu baduha Nkurunziza afata ubutegetsi yari kuri ngo igihugu cyabonaga 45, bivuga ko amafaranga y'imfashanyo y'abaterankunga yari 55, atari ubu ngubu Nkurunziza dusigiye igihugu aho 95 ya bije y'igihugu iva mu Barundi bayishakamo. Ari nawe yagiye ko yaravuga ati njyewe ikinzanye nje kurinda Burundi, ndinda Abarundi, inkiko z'u Burundi, ati kandi nje no kurinda umutungo w'igihugu. Ati abo bakoroni nabo bashaka gukorana, aribo ba Kagame bashaka kujya gucukura iriya nikeli, ni naho biba biganisha. Yavuze ati abo bazungu bafite amafaranga, abo banyamahanga bafite amafaranga, ariko Burundi bufite umutungo karemano. Kiriya ni ikintu gikomeye cyane. Mufite amafaranga, dufite ubutunzi. Niba mushaka ubutunzi, muraduha amafaranga, natwe tubahe ubutunzi bwacu. Ni ikintu gikomeye cyane ubwo yavuze ati Uburundi burihagije kandi tuzishakamo ibisubizo. Ahandi hantu yaje ubona yuko agiye gukomezamo gahunda za Nkurunziza kandi atekerereza abanyagihugu, atari nka bimwe by'iwacu aho dufite FPR ya Kagame yigurira amadege, ikiyubakira n'amahoteli yabo bimwe byo kwifotoza. Evariste yongereye, yagarutsemo aravuga ati nyakubahwa Nkurunziza nyakwigendera yari yarahaye abanyagihugu ko abana bari munsi y'imyaka 5 bavurirwa ubusa, abagore batwite bavurirwa ubusa, bakajya kubyara bataciwe amafaranga. Yongeyeho ko agiye kuzajya abasaza bose, abantu bose bagiye mu zabukuru bagiye kuzajya bavurirwa ubuntu, bakazajya babona na pansiyo ingana n'amafaranga bahembwaga. Iki ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye cyane kikwereka ko azanye ingufu nyinshi cyane kandi yitaye ku banyagihugu. Ikindi kintu naje kubonamo kirimo kwicisha bugufi no kwibuka uwagufashije, ni kuriya kuntu yahamagaye perezida wahoze ari perezida wa Tanzania Kikwete, akamuzana kuri stage, akamwereka icyubahiro cyinshi nkaho ari papa wiwe. Mwabonye ko winyana niya mweru, buriya iyo wubashywe kandi wubaha nawe barakubaha. Babonye ko Kikwete yavuze ijambo rikomeye cyane, ijambo rimuha
kumuremesha, kumufata mu mugongo, kumufata mu bitugu, ati komezamo tukuri inyuma. Byagaragaje umubano mwiza Uburundi bufitanye na Tanzania. Byakagombye kuba ariko bimeze iwacu. Kagame na Museveni, akakanya Kagame amushotora, amuteza umutekano muke, ariwe wamugejeje kuri biriya. Ariko urabona ko akakanya imipaka irafunze. Ariko babonye ko Kikwete yaje yerekana ko Evariste ari umuntu w'umugabo, atari n'umuntu aboneyeho. Baziranye mu rugendo rwose, Bankuru nziza na Evariste bose banyuzemo kugira ngo bashobore guhindura ibintu mu Burundi, bazane demokarasi mu Burundi. Kandi koko ni ikintu tugomba kwishimira nk'abanyarwanda, tubwira abarundi ngo bashyigikire demokarasi yabo, bayisigasire, ejo n'ejo bundi atazagira umuntu baca muri humye akaza kubasubiza inyuma, kubera yuko ni ikigwa u Rwanda rugomba gufatiraho. Nkeka ko Kagame yakagombye gufatira kubisomo. Ngiye natangiye kubona ko ari isomo rikomeye kuri Kagame kuba nta n'umuntu yohereje ngo amuhagarare hariya. Ni ikimwaro, kubera yuko abarundi bamweretse ko iyo hageze kuri demokarasi abarundi baradusize, kandi iyo hageze mu gukunda igihugu bitweretse ko abarundi bose bakunda igihugu cyabo. Murakoze. akoze cyane François Mutuyemungu. Muri 2015 impunzi nyinshi z'abarundi zaje mu Rwanda, Kagame arazisigasira, ndetse nyinshi zitangira kujya guhungabanya umutekano w'u Burundi, ariko byerekanaga ko Perezida Kagame arwanya Perezida Nkurunziza. U Burundi bumaze kwitorera umukuru w'igihugu wemeye n'amategeko, demokarasi, bashobora no kwigisha akarere. Ubu Kagame ni iki ari bwitwaze kugira ngo ziriya mpunzi zigume mu Rwanda, kandi mu Rwanda narwo akenshi umutekano ugerwa ku mashyi. Muzi ko ziriya mpunzi nyinshi zagiye nazo zigira ibibazo by'umutekano. Arabyifata amate, aremera zitahe, arazigumana, inyungu afite niyihe? Murakoze muvandimwe Esperance ku kibazo mumbajije. Ubundi mbere na mbere cyane mu Rwanda, reka abarizo mvuga kubera ko nizo zishaka gukoreshwa cyangwa se nizo Kagame yagize igikoresho, kubera yuko ibi mbivuga mbifitiye na gihamya, atari kuvuga ngo ni ibyo mbwirwa, kuko mfite benshi bavuye mu nkambi Imahama tubana ahangaha bemeza yuko aba bavandimwe babo n'abandi bajyanywe mu gisirikare ku mbaraga, kandi bakajyanwa kugira ngo bajye gutegurwa gutera Burundi. Ikibazo bahunze kubera bavugaga yuko ngo Nkurunziza yaba yaratwaye manda ya gatatu. Akakanya ya manda ya gatatu bitwazaga mpamya yuko byarangiye. Niba rero habaye amatora, kandi mukuri nkaba narumvishe impunzi ziri Uganda, ziri yo mibanza no mu Rwanda barababajwe nuko Nkurunziza yapfuye, batitaye ku bya manda bari bakirimo byari byarabahungishije. Ndibona abanza kugira inama kureka kuba ibikoresho bya Kagame ku nyungu ze n'amatiri y'igihugu, bakumva yuko nabashuka akabajyana gutera Burundi bazaba bagiye gusenya igihugu cyabo, no kugira ngo Kagame n'abamukoresha bagere ku ntego yabo, ariko bitabafitiye inyungu. Ariko niharamuka bo ubwabo bumviye perezida mushya wabahaye ikaze akababwira ati mugomba gutaha, mpamya yuko bari bugende bagafatanya kubaka igihugu, bakanabafasha kubaka ya demokarasi bashakaga. Ariko Kagame kugeza kuri aka kanya mpamya yuko nta kintu na kimwe ashobora gushingiraho ngo abe yagaragaza gushoza intambara ku gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, kuko uwo bahunze icya mbere nta kiriho. Icya kabiri nabo ubwabo bagaragaje yuko bababajwe nuko yapfuye. Birimo kuvuga ngo niba abarundi bose bari muri iyo nzira yo kugaragaza ko bababajwe na perezida wabo, noneho bagakwiye gushyigikira uriya yabererekeye, akamubererekera mu mahoro, yemwe nawe akaba agiye kuzamuherekeza mu mahoro, ahubwo bakabaye intwari kujya kumufasha kumuherekeza. Kubera yuko njye sinigeze numva n'umurundi uvuga ngo wa niba yarapfuye. Umuvandimwe Munyandinda niwe wabivuze, aravuga ati ubu Kagame yapfa hari umututsi hari umuhutu wavuga ngo turapfushije. Ahubwo sinzi niba twaritegereje igihe bavugaga ngo arapfuye mu minsi ishize, ukuntu abantu bose bari babyinye bishimye.
ariko kuri nkuru nziza ikintu kitigeze kibaho kikwereka ko abarundi bo bafite umutima wo gukunda igihugu cyabo batitayeho yuko barwanyaga nkuru nziza ngo abe yaba bisa, ahubwo bo wenda bumvaga yuko wenda badashaka ko yongera kubayobora undi manda. Birashoboka bitewe n'imyumvire ya buri muntu ku giti cye. Ariko uyu munsi niba Kagame agifite intego yo gutera Burundi, mpamya yuko niyo yanabikinisha, nk'uko Tanzania benda yamweretse ko yagiye hariya gushyigikira uriya warahiye, nk'uko Kenya yagiye hariya gushyigikira uriya warahiye, mpamya ko isi akarere kose gashobora guhita kavuga kati tugomba kujya gutabara uriya muntu kabone yuko nta n'icyo bariya bahunze barimo bamubaza. Icya mbere aracyari mushya mu butegetsi, icya kabiri siyo bahunze. Bishobora kuvuga rero ngo Kagame aka kanya nta nzira n'imwe, nta n'umwanya n'umwe afite, nta n'ikimenyetso na kimwe afite cyo kuba yakohereza abarundi ngo bakoreshe ngo nimujye gutera igihugu cyanyu. Bishaka kuvuga rero ngo niba nta nzira n'imwe cyangwa ikimenyetso icyo ari cyo cyose bashobora kuba bakoresha, naho abarundi noneho gutekereza ngo ese ubundi wadushuka gutera igihugu cyacu inyungu twaba tubifitemo ni iyi. Ubwabo bakiha igisubizo bakamuhakanira bati turabyanze, nk'uko Gikwete mu magambo yavuze ngo perezida wabo, uyu perezida wagiyeho ngo yajyaga aza akamubwira ngo ndabyanze, nabo bakabwira Kagame bati turabyanze, kandi yabivugaga ari impunzi, nabo babivuga ari impunzi bati turabyanze. Tugiye kubaka demokarasi wacu kuko yatangiye. Ngo nicyo ngicyo mbona ahasigaye naho abarundi kugira ngo bangire Kagame ibyo ashobora kubakoresha. Murakoze. Ndagushimiye cyane Kamisi. Abanyarwandakazi mukomeje kumva radiyo ubumwe, mu izina rya radiyo ubumwe turifuriza perezida mushya w'u Burundi Evariste Ndayishimiye gutunganya inshingano ze, azagira ishya n'ihirwe muri manda ye ya mbere y'imyaka 7 atangiye. Imana imufashemo nk'uko igihugu cy'abarundi yakiragije Imana, natwe rero tumuragije Imana hamwe n'abarundi bose, kandi Imana nayo irabumva kuko kugira ngo babe baravuye muri biriya bibazo bagere aho bakora amatora mu mahoro, Imana niyo yabagiye imbere. Abanyarwandakazi, indi ngingo tugiye gukurikizaho nayo dusorezaho ni umutekano muke wa Victoire Ingabire. Amakuru arimo gucicikana mu gihugu cy'u Rwanda, bakomeje kutwandikira abantu benshi bari mu gihugu, batubwiye ko Ingabire isaha n'isaha ashobora kwicwa. Muri iyi minsi ngo bamwambuye itumanaho ryose, bamwambura mu telefone, bamwambura laptop, ay'abakozi be bo mu rugo, ndetse n'abantu b'inshuti ze, abo bavuganaga, abamusuraga, bose babambuye amatelefone. None James Munyandinda, urabona biri bugende bite? Victoire Ingabire nta telefone afite, nta laptop afite, inshuti ze zose zambuye telefone, abakozi be nuko ntafite umuntu umutabariza. Niki wavuga? Ingabire ararokoka ate mu kanwa k'intare? Urakoze Madame Esperance. Ikintu cya mbere ni uko kugira ngo yamurwe ibikorwa by'itumanaho abyamurwa na Kagame, gise mvuga ko RIB kuko nta RIB ibaho, habaho Kagame. Bya ni ibikoresho bye ntabwo bikorera Abanyarwanda. Nababwiye ni RIB ni ishyirahamwe ry'abicanyi, nk'uko hari ishyirahamwe ry'ubutamwa za Al-Qaeda, nk'uko rero za Al-Shabaab, ni ibikoresho by'iterabwoba biteya. Ibyo ngibyo Abanyarwanda babimenye. Bikorera Kagame n'ibikorera Abanyarwanda, kandi aribo babihemba. Bimeze nk'ukuntu nabyita rwose ni ishyano mu gihugu cyacu. Kishaka kuvuga rero Victoire Ingabire, nk'uko njya mbibabwira, ni umudamu w'intwari, ni umugore w'intwari, ni umugore udatinya kuvuga ikimuri ku bwonko, ni umugore ukunda igihugu cyacu, yifuriza ineza igihugu cyacu, yifuriza ineza, ubumwe, ubwiyunge, ukuri, ubutabera, demokarasi mu gihugu cyacu n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Buri gihe ahora avuga ikimuri ku mutima binyujije kuri za Facebook,
kuri za Twitter, akoresha rero itumanaho kugira ngo avuge ikimuri ku bwonko, ikimuri mu bwonko, ikimurya, ikimubabaje ku gihugu cye, cyo yifuza ko abanyarwanda bamenya. So Kagame yanga mu buzima bwe urunuka umuntu uvuga ibitagenda neza byo akora, uvuga amafuti ye, uvuga ubujura bwe, uvuga ubwicanyi bwe. So wambura Victoire Ingabire kuba by'itumanaho na Benin na Uganda uburyo kugira ngo abacecekeshe burundu, ni nko kubafatira ambargo no gufata iminwa yabo akayishyiraho ingufuri, kuko ibituruka minwa yabo bivuga ngo biramusarika, bimuraza rwantambi adasinziriye. Urabibona? So icyo nshaka kuvuga hano ni uko abanyarwanda bagomba gufata gahunda za Victoire Ingabire bakazigira izabo, bakamenya ko bagomba gukora ku buryo Victoire Ingabire agomba guhora avuga ibitekerezo byiza bye abibwira isi n'abanyarwanda. Bishatse kuvuga yuko abafite uko bamugezaho ibyo akeneye byose babe babikora kugira ngo yongere abone iryo tumanaho yambuwe. Ikindi kintu cya kabiri cyuko yaba ashaka kwicwa cyangwa gufungwa, guhindurirwa ibyaha, uwo ni umugambi wa Kagame. Yanabivuze ubushize yuko ngo abo yababariye atazongera kuba amahirwe yo gusubira mu buroko. Ni ukuvuga ngo kubica dufite amahirwe menshi cyane kurusha uko yanabahimbira ibyaha akabasubiza mu buroko. So icyo abanyarwanda bagomba gukora ni ugutabariza Ingabire, ni ugutabariza abanyarwanda ba Diane Rwigara bari mu Rwanda, kugira ngo amahanga amenye yuko bafashwe bugwate, babuzwa kuvuga. Hari umutwe w'iterabwoba witwa RIB ubahoza ku nkeke ukorera Kagame, ibyo babimenye. So genda bavuga ni Victoire Ingabire dufite inshingano, abanyarwanda twese mu mahanga, abari Burayi, abari hehe, bagomba kwegera za ambasade na za leta z'ibihugu barimo bakazisobanura ikibazo cya Victoire Ingabire, ikibazo cya Benin na Uganda, ikibazo cya Barafinda. Twese tugomba kubikora umuntu kugira icyo abyibwirije, kugira ngo amahanga nibura abashe no guhaguruka abwire uriya mwicanyi ruharwa Kagame yuko abo bantu abaho ubwisanzure bwabo nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga. Ntabwo ari abicanyi nka Kagame, ntabwo ari abajura b'imitungo ya rubanda nka Kagame, ntabwo ari abarozi bafata umutungo w'abaturage bakajya kuranguramo uburozi mu mahanga, bakajya kuba abanyarwanda bavuga rumwe na leta nka Kagame. Ni abantu bakunda igihugu cyacu nk'uko Generali Evariste Ndayishimiye akunda igihugu cye cy'u Burundi nk'uko yabigaragaje, nk'uko Pierre Nkurunziza akundaga igihugu cye mbere y'uko yitaba Imana. Abo ni abanyarwanda twemera, abanyarwanda bemera nk'abantu b'impirimbanyi za demokarasi. Ntabwo tugomba kwemera yuko ikirura ni ukuvuga ngo kirivugana. Yego nibyo niyo yabica, niyo yakwica Ingabire uyu munsi cyangwa se akica Benin na Uganda, azaba yishima imibiri yabo, ntabwo azaba yishima imigambi yabo n'ibitekerezo byabo, kuko nabo aje yica bose nta na rimwe abanyarwanda bigeze bahagarara gukomeza urugamba rw'ukuri. Icyo bivuze sugenda bavuga ni Victoire Ingabire agomba gusubizwa itumanaho rye, agomba kwegera guhimbirwa ibyaha, agomba kwegera gukangishwa kumwica, agomba kwegera gukangishwa urupfu. Nge nicyo nshaka kuvuga. Murakoze. Urakoze cyane James Munyandinda. Amakuru abakunzi ba radio umwe batwandikiye avuye i Kigali ngo habaye inama irimo babicanyi bakuru na Perezida wabo Kagame, atanga amategeko ko Ingabire ngo yamuhagamye ngo agomba kwicwa. Ni ibintu batwandikiye, ntabwo twabihagazeho ariko babitwandikiye. Ariko muzi ko iyo Kagame avuze kwica ni ukwica. Noneho ngo harabamubwiye batese ko tutarakira n'urupfu rwa Kizito biragenda bite. Ngo yakubise urugi arakaye, ngo aravuga ati ngewe natanze itegeko. Ubu ngubu n'amafaranga we na Ntaganda bari bafite mu nzu barayabambuye.
ndetse usibye no kuba bakwicwa n'imbunda n'inzara ntabwo bari wikire, n'inshuti zabo batwaye amatelefone yabo. François Mutuyemungu, harakorwa iki? Abanyarwanda barabigenza bate ibintu uko bimaze gukabya? Kuko hari bamwe batinya birirwa badutuka, birirwa badushushanya, birirwa bagira gute. Abanyarwanda bazatinyuka ryari? Biragenda bite? François Mutuyemungu, ijambo ni ryawe. Murakoze Esperance, iriya ntwari tuzavuga ngo ni intwari kuko urabona ko Victoire Ingabire twavuga ko ariwe muntu wa mbere wagiye guhangana cyangwa gufesinga Kagame mu buryo bwa politike, mu buryo bwo kugira ngo habe hafungurwa urubuga rwa demokarasi. Kubera ko rero Kagame ikintu bita demokarasi ni ijambo adashaka kumva mu matwi ye, ntacyo atakoze kugira ngo agumye guca intege Ingabire, ariko Ingabire nawe amubana ibamba, amwereka ko uko bizagenda kose niba ari n'ubuzima azabuhasiga, ariko akasiga ahaye abanyarwanda icyitegererezo cy'uko ibintu bigomba kugenda. Kuba rero bavuga ko bashobora no kumwica, sinzi kuko wenda dufite umuperezida w'umusazi yabikora, nta gitangaje kuko arabikora aranabivuga, ariko ikiruta ikindi ni uko tuzi ko Ingabire mbabazwa niyo wagira ngo ari mu rugamba wenyine muri kiriya gihugu kirimo abantu babona akarengane. Byaranyobeye, abajenerali bafunga nk'imiryango, bagafungura nk'imiryango, nta n'umwe ubona kariya karengane, ariko ukabona ko uko bizagenda kose urabona ko hari ikintu. Iyo babonye umuntu nka Ingabire rero warenze iby'ubwoba, kumukangisha gupfa ntabwo bikiri ikibazo, bigaragara ko we yabyiyemeje. Nkeka ko icyo tugomba gukora twebwe mu bushobozi bwacu ni ukugumya kumutabariza, dukomanga ahashoboka hose, n'ejo bundi yanagirirwa nabi tukazamenya aho aguye. Icyo azira cyo turakizi, ntabwo ari ibyo twigisha rubanda, barabizi. Nge niba ubona ko asa nk'uwagiye mu rugamba rwa wenyine, ariko nkeka ko bari abanyarwanda bariya nabo, sinzi niba ari ubwoba abanyarwanda bavukanye cyangwa niba ari wo muco, aho umuntu avugira rubanda ariko ukabona rubanda rwo rwose rusa n'urubirebera kure, nubwo aba ari bo nabo barimo gutotezwa. Ariko buriya nkeka ko biri mu mitima y'abantu tuba tubizi, buriya ni ikibazo cy'igihe, nibyo nkeka. Ariko aka kanya kuba bahitamo kuvuga ngo barica Ingabire cyangwa Ntaganda, ndakeka ko udashobora kwicara ngo aganire n'abandi. Nibyo twahoze tuvuga duti, njye nasimishijwe nk'ukuntu Evariste mu kiganiro cyiwe iriya mbwirwaruhame yatanze, aho yavuze ati n'abo baturwanyaga ingufu zabo turazikeneye, abo bo mu mashyaka tutavuga rumwe nabo nibaze, hari ibyo batugiramo inama kugira ngo turusheho kubaka igihugu cyacu neza. Ariko dufite umugabo i Kigali hariya, we ubona ko ushaka kumugira inama uko ibintu byagombye gukorwa, ahubwo ashaka guhita amwica amuvana ku isi. Ariko nk'uko tujya tuvuga ngo Ingabire ni igitekerezo, Ntaganda ni igitekerezo, nk'uko Kizito nawe yari igitekerezo bishe Kizito, ariko ibitekerezo bya Kizito biracyari muri rubanda, ahubwo umuriro waratse. Akaba ibyo tubwira abantu ba Kigali ngo ibyo bakora byose baha amahoro Ingabire, baha amahoro Ntaganda, ahubwo bashake inzira bahuriramo nabo, bashaka uburyo baganira nabo, babagezeho ibyifuzo byabo. Ntabwo ari n'ibyifuzo, ni ukugira ngo baganire barebe uburyo bayobora igihugu. Naho wibwira ko ngo yagifatishije Kalachnikove ngo azakirindisha Kalachnikove, ndakeka ko iminsi imwe yamushirana, kandi ko ku munyagitugu yatangiye gucika intege, nibwo atangira gushaka guhitana ibiti n'amabuye. Tukaba tuvuga ngo banyarwandakazi, mu bushobozi dufite aho muri hose mukomange, niba uri Burayi mujye mu badepite banyu, mujye kwa ba premier ministre mubamenyeshe ibimo bitambuka muri kiriya gihugu cyacu, aho mwaba muri hose, muri Amerika no mu bihugu bya Afurika byose, mugerageze kwinjira mu izo nzego zose zishoboka,
dutabarize bariya ziriya mpirimbanyi za demokarasi ziri mu Rwanda bigaragara ko Kagame na FPR bafite gahunda zo kuba babagirira nabi, ariko tubabwiye ngo barushywa n'ubusa. Ba Ingabire ni benshi, ba Ntaganda ni benshi, ba Kizito barabibonye ko babaye benshi, wica umwe akavuka igihumbi. Ubwo twabwira mu gatsiko ko bashatse bakwigira ku muturanyi wabo Burundi uko ibintu birangiye, noneho no mu Rwanda tukabona nka biriya, aho kugira ngo bashwiragize cyangwa bajye biruka ku muntu nka Ingabire ufite ibitekerezo by'amahoro, ibitekerezo byubaka, ibitekerezo bishaka kunga Abanyarwanda, ariko umunyagitugu hari i Kigali we akaba aterwa ubwoba n'ijambo bita demokarasi. murakoze cyane François Mutuyemungu. Kayumba Kamisi, Kagame afitanye ibibazo n'u Burundi, afitanye ibibazo na Congo na Uganda, ntibacana uwaka. Ingabire ni umubyeyi watashye ashaka demokarasi, we avuga ko ashaka amahoro. Umutekano Kagame avuga ko Ingabire ahungabanya ni uwuhe? Impamvu atinya Ingabire ni izihe? Ku buryo ajya kwamburwa amatelefone, akamburwa amafaranga, yarangiza kandi akavuga ngo abagore bakubita abagabo, ngo abagabo bakubita ngo abagore, ngo umugore yahawe agaciro. Ese Ingabire ni umujenerali? Ese Ingabire ni iki ko ari umubyeyi udafite n'imbunda mu gihugu ko si umusirikare? Si iki? Impamvu Kagame yataye umutwe kubera Ingabire ni izihe? murakoze muvandimwe Esperance. Ni ukuvuga ngo nshingiye ku ijambo rya Kagame yigeze kwivugira akavuga ati njye ntabwo ndi umunyepolitike. Kagame ubundi atinya abantu bafite ibitekerezo, buri ibitekerezo bye biraciriritse. Iyo avuze ngo ntabwo ndi umunyepolitike biba bigaragaza yuko ayoboresheje imbunda, nk'uko nyine baje barwanisha imbunda. Nicyo nta kindi. Ubwo rero igituma atinya Ingabire ni uko abona ko we afite ibitekerezo bisumbye ibye. Aha rero ahubwo njye ndavuga nti Abanyarwanda ubundi twiga nk'abashaka kumenya cyangwa twiga nk'abashaka gukomeza gusibira mu myaka twize. Niba twarahereye mu wa mbere dukomeze tube mu wa mbere, cyangwa niba turi mu kiburamwaka twigumire mu kiburamwaka. Uti kubera iyihe mpamvu? N'abazumva iki kiganiro baba bari mu Rwanda, baba bari hanze, nitwe twagakwiye kuba tuba ba mbere kugira ngo Ingabire Kagame abone yuko afite abantu bamuri inyuma kandi benshi. Ndatanga urugero, ababyeyi bacu abakurambere bacu ba kera binjiye mu ishyamba barwana n'imbogo, barwana n'ibiki, baraharura umuhanda, baragenda, bakoze imirimo myinshi itandukanye iteye n'ubwoba. Ariko twebwe tugiye kubarebera mu mashusho, tubarebera mu mashusho gusa y'ibyo bapfuye, ntabwo tubarebera mu mashusho y'akazi bakoze k'ubutwari. Barangije batwereka yuko uko bagiye basimburana ku butegetsi hagiye hagaragaramo abantu b'intwari. Reka nze mvuge kuri iki ngiki ari nacyo cyabaye imbarutso wenda abenshi yatumye muri 59 bahunga. Ngo bakubise umugabo umwe rutoki urushyi, ntabwo bamwishe, ngo bamukubise urushyi biba impamvu. Uyu munsi bije Kizito Abanyarwanda turaceceka, bishe Rwigara Abanyarwanda turaceceka, bishe abantu benshi twese turaceceka, bafunze Ingabire bamwambuye buri kintu turaceceka. Ese Abanyarwanda tuzigira kuki? Tuzaba intwari nk'izo ngizo duhora tuvuga ryari? Cyangwa intwari zacu zizaba ziriya zakoze biriya byonyine gusa, twebwe dusigare gusa turirimba intwari? Ese muri twebwe ntawe ushaka kuba intwari? Ese mu Banyarwanda ntawe ushaka kuba intwari? Irindi somo rikomeye, buriya ibintu byose ntabwo bibangiye ngo mbyite ko ari bibi. Habayeho gacaca, bakazaga baza bagahagarika abantu, njye narabirebaga ari amaso yanjye, bagahagarika abantu aho ngaho bakamushinja gusa ngo kuki batwaye umuntu ureba ntuvuge. Ubu ngubu abantu bari mu Rwanda baribaza ngo bazabazwa ko batavuze FPR irimo kwica abantu bangana iki? Ese muri abantu baturanye na Ingabire umunsi koko bazaza bakamutwara bakamwica, bazibwira yuko bazabwira Abanyarwanda yuko bakoze iki kugira ngo Ingabire atishwa? Ese bazabwira Abanyarwanda ko bamunyaze ibyo bakarinda bamunyaga amafaranga batareba? Aha ngaha rero niho hasaba bwa butwari. Niba abantu baturanye na Ingabire uyu munsi babona ko akorerwa iyitwa rubozo babireba bagaceceka, hakaba nta ntwari zishobora kuvamo zivuga ziti turabyanze,
ndagira ngo mbamenyeshe yuko abanyarwanda turacyari kure kugira ngo tuzabone intwari zimeze nk'uriya perezida warahiye uyu munsi wajyaga abwira Gikwete ngo ndabyanze, ni Gikwete wabyivugiye si njyewe kandi akabivuga ari impunzi. Nyamara twebwe uyu munsi tukaba tunanirwa kubwira perezida w'igihugu cyacu ngo turabyanze, yemwe naho turi mu buhungiro tukaba tunanirwa kubwira twahungiyemo tuti nyamuneka ibyo twahunze murebere mu gukorera abanyarwanda bene wacu mwadufashije tukavuga ko biriya bintu tubyanze, mumenye ko abanyarwanda tukiri kure. Ariko ntamya yuko abanyarwanda ari twe hagomba kuvamo intwari zivugira Ingabire, zivugira perezida wa PS Imberakuri Ntaganda, zivugira bariya bose bafunze bari mu bihome bazira ubusa, zivugira abantu bose barengana, yemwe n'abariya bose bari mu kurasirwa muri Kongo uyu munsi Kagame yirwa akoreshwa n'abamata ibihugu. Kubw'ibi rero niba abanyarwanda atari twebwe nanjye ndimo nawe urimo Esperance n'uwo ari we wese n'abanyarwanda bari mu Rwanda tudahuje imbaraga ngo tuvuge ngo ikibi turacyanze turanacyamaganye, mumenye yuko dufite fagitire ikomeye kandi tuzishyura n'imbere y'Imana. Murakoze. Ndagushimiye Kamisi François na James. Ikiganiro cyacu kikaba kigeze ku musozo, ndagira ngo buri wese afate umunota umwe agira icyo yongera ku kiganiro turangije. Kamisi wakomeza, hanyuma James agakurikiraho François nawe agaheruka, buri wese umunota umwe. Murakoze. Icyo nabwira abanyarwanda muri rusange, mpamya yuko demokarasi iraharanirwa, mpamya yuko uburenganzira bwa muntu buraharanirwa, kandi mpamya yuko buri muntu uwo ari we wese agomba kumva ko yakabaye igitambo cy'amahoro aho kugira ngo tugire abandi ibitambo by'amahoro dushaka kugira ngo tuzagire ibyo tugeraho. Twese tugahagurukira rimwe nk'abitsamuye baba bari mu gihugu n'abari inyuma y'igihugu, tukavuga tuti ibi bikorerwa abanyarwanda turabyanze, nta wundi mupfu dushaka nyuma ya Kizito, turabyanze. Murakoze, Imana ibamere umugisha. Ndagushimiye cyane James. Mu gusoza ngira ngo mbwire abatwumva, mbwire abanyarwanda yuko nta wundi muntu uzaza kubohoza igihugu cyacu kugikura ku ngoyi kiriho, nta muntu uzakura abajenosideri bayobowe na Paul Kagame ubutegetsi bw'igihugu cyacu bafashe bugwate u Rwanda n'abanyarwanda. Ni twebwe abanyarwanda ubwacu. Mu gihe twabujijwe uburyo bwose bwo gukora impinduramatwara mu mahoro nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga, buri munyarwanda amenye yuko anasobanukirwe neza ko afite uburenganzira bwo gukoresha imbaraga kugira ngo ibyo twimwe ku neza biboneke ku nabi, abanyarwanda babyumve neza. So ndababwira yuko igihugu cyacu gifashe bugwate ibihugu byose duturanye, guhera ku Burundi, Ubugande, Kongo, Tanzania. Ni ibihugu bifite abaturage bafite imibereho myiza, si ibihugu bikize ngo ku buryo bw'akataraboneka, ariko ni ibihugu nibura abaturage babyo basangira akabisi n'agahiye, basangira umutungo w'ibihugu byabo mu buryo bungana, atari ukuvuga ngo urayogozwa, unibwa, unasahurwa n'abategetsi b'ibihugu byabo nk'uko birimo gukorwa i Kigali mu Rwanda. Uyu munsi Ingabire arimo arazira yuko yagaragaje imicungire mibi y'umutungo w'igihugu cyacu, uburyo inkunga zose zitangwa mu gihugu cyacu zongera zigasohoka zikajya ku makonte ya Kagame n'abamatsibihugu akorana nabo, yanahaye imyanya muri BRD icunga imyizire y'ayo mafaranga abavuye hanze. Inguzanyo zifashe mu ngoto u Rwanda kuko uzisaba azi yuko kuzishyura bitamureba, ikimureba no kuzaka no kuzijyana ku makonte ye. Ntacyo azikoresha mu gihugu cyacu, ntacyo azikoresha mu kugira ngo zizahure ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage, azikoresha mu nyungu ze. Igihugu cyacu yagifashe nk'ivomo ry'umutungo w'abaturage bwite akawubanyaga, n'umutungo wa leta akawunyaga, n'inkunga yatse mu izina ry'igihugu cyacu yafasheho bugwate akazinyaga, n'inguzanyo yatse mu izina ry'u Rwanda igihugu cyacu cyatubyaye
akazinyaga. Igihugu cyacu kiyobowe n'isiha rusahuzi. Abanyarwanda bamenye yuko dufite inshingano zo kurwanya uyu mujenoside Paul Kagame mu buryo bwose bushoboka kugira ngo natwe tugire ubutegetsi bwiza nk'uburi Burundi uyu munsi, ntabwo tugire ubutegetsi bwiza nk'uburi muri Tanzania uyu munsi. Byumvikane ko n'u Rwanda ari igihugu kiberewe no kuba cyaha gifite demokarasi isesuye, kiberewe no kuba gifite uburenganzira bw'ikiremwa muntu, kiberewe no kuba cyaha gifite inzego zigenga, kiberewe no kuba ari igihugu aho umuturage akosa agashyikirizwa ubutabera aho kuraswa ngo yicemo yango. Byumvikana. So ni inshingano za buri munyarwanda guhaguruka agahagarara. Icyo Ingabire azira, icyo Ingabire azira nicyo kimwe nicyo Deo Mushayidi yazize. Icyo Ingabire azira nicyo Benin Ntaganda azira. Icyo Ingabire azira nicyo Barafinda afungiye mu bitaro by'abasazi. Gufungirwa guharanira ineza y'igihugu cyawe bakakujyana Indera, nyamara ukoreje Indera ari ukwiye kuba ari Indera. Ni ikintu cyabaje cyane. Muri make icyo nabambuze. Murakoze. Urakoze cyane James Munyandinda. Ni François Mutemungu. Nanjye nasoza nongera gukangurira abanyarwanda kongera kwitekerezaho, bakamenya ko kuba umuntu nka Ingabire cyangwa Maître Ntaganda barimo kunyura mu irigeragezwa ry'ubutegetsi bwa Kagame, ko hasabwa ko abanyarwanda bitekerezaho kuba batagaragaza ubushake bufatika bwo kuba twamushyigikira. Buri munyarwanda agomba gukora igishoboka mu bushobozi bwe bwose, tugashyigikira tukanatabariza bari abantu bose bari mu rwasaya rw'ingona, kugira ngo imigambi bafite yo kuba babagirira nabi iburizwemo. Ikindi narangiza nongera gushimira abaturanyi b'Abarundi. Iyi ntambwe bateye ni icyigisho ku banyarwanda. Nkeka ko bariya banyategetse b'iwacu nabo bakagombye kuvomamo isomo ryazatuma bagarura igihugu mu nzira nzima, aho kugira ngo bagumye kwinangira no kunangira no kugundira ubutegetsi, barushaho gukandamiza rubanda, barushaho kurenganya rubanda, ahubwo bakagira ingendo cyangwa bakagira kugaruka no kugarukana ubumwe n'ubwiyunge no kubana mu mahoro no gusangira ibyiza by'igihugu hatabayeho kwikanyiza. Murakoze. Ndabashimiye cyane abo twari kumwe mu kiganiro ndetse n'abakurikira radiyo ubumwe. Mu gusoza ndakomeza kubwira Abarundi mbashimira cyane Perezida mushya umaze gufata inkoni y'ubushumba Evariste. Uzagira imirimo myiza, Imana izaguhe kuyobora Abarundi neza nk'uko wapfukamye imbere yayo ukayisaba. Barundi kazi, Abanyarwanda ntacyo mupfa, muri abaturanyi, muri inshuti, muri abavandimwe, kandi mukomeze mwihangane kubw'ibyago mwagize byo kubura wari perezida ucyuye igihe Nkurunziza Pierre. Abanyarwandakazi rero nkabambwira Paul Kagame, Ingabire arashinganye. Ingabire n'umudamu wagiye mu gihugu ashaka amahoro, aremera asiga umuryango we. Ntabwo atari uko yarawukeneye, ariko yashakaga impinduka. Uramutse wishe Ingabire, nturakira n'amaraso ya Mutagatifu Kizito n'abandi bose. Amaraso arasama, ariko uyu mubyeyi wemeye gusiga abana. Kagame, ndakwinginze, dore ko Imana wayirasiye ku murindi, ariko Imana irakureba. Nyamuneka niba ushaka amahoro, dore ko udakunda amahoro, ca bugufi ureke uwo mubyeyi umuha amahoro. Yasize abana, yasize umutware we, ariko akeneye kubaho nk'uko nawe ukeneye kubaho n'umuryango wawe n'urubyaro rwawe. Ca bugufi usaba Imana
ikugirire ubuntu nawe ugira impuhwe nawe ugira imbabazi. Uwo mubyeyi akeneye umuryango we n'abanyarwanda baramukeneye. Abanyarwanda abanyarwandakazi murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza mukurikirana radiyo ubumwe. arangwa